reka tubanze gushimira Imana iduhaye nanone uyu mwanya mwiza. Nyagasani Mana yacu, izina ryawe niryubahwe none n'ibihe bidashira. Urakoze nanone kutwemerera umwanya mwiza nk'uyu wo kwirebera mu ijambo ryawe kugira ngo turikuremo ibyo kudufasha none ndetse n'ejo hazaza. Udushyigikire rero muri iyi minota mikeya tugiye kumara, ukuboko kwawe kwiza kubane natwe mu izina ryiza rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka dusome ibyanditswe byera mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 17, dusome n'umurongo waho wa mbere. Haranditse ngo, bukeye Eliya w'i Tishubi, umwe mu basuhuke b'i Galeyadi, asanga Ahabu, aramubwira ati, ndahiye Uwiteka Imana ya Isiraheli ihoraho, iyo nkorera iteka yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka, keretse aho nzabitegekera. Imana ishimwe cyane. Reka dufate insanganyamatsiko igira iti, kugeza aho nzabitegekera. Aya ni amagambo avuzwe n'umuhanuzi Eliya, kandi ayavuze atangiza ibihe bigoye bigiye kugora igihugu cy'Isiraheli ndetse n'ibihugu byose bigikikije. Eliya yabayeho mu gihe cy'umwami Ahabu ategeka igihugu cya Isiraheli cyangwa se ubwami bw'amajyaruguru. Icyo gihe Ahabu akaba yarakoze ikintu kitari kemewe mu mabwiriza y'Abisiraheli. Yari yarongoye umugore wo mu bundi bwoko mu gihugu cy'Abasidoni, umusidonikazi. Abamenyereye gusoma Bibiliya bazi cyane umugore witwa Yezebeli. Yezebeli nawe ageze mu Isiraheli yumva ashaka gukomeza n'imihango n'imigenzo no kubahiriza imana z'iwabo. Ahazana imana yitwa Bayali n'imyemerere yayo ndetse n'uburyo bwo kuyiramya n'uburyo bwo kuyisenga n'uburyo bwo kuyitura amaturo. Yewe iyo mana yagiraga n'umugore witwa Ashera, nayo arayizana icyo kigirwamana akazi kindi nacyo aracyubakira, ku buryo mu Isiraheli icyo gihe hari insengero 850 za Bayali na 400 za Ashera. Byumvikane ko idini rya Yezebeli ryari ryatanze n'akazi, kuko izo nsengero zari zihagarariwe n'abatambyi bazo. Ariko ibi bikaba byari binyuranye n'amabwiriza y'Abisiraheli yo kubaha Imana imwe rurema yari mu ijuru n'isi, Imana ya Abrahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Iki gihe Eliya yari umuhanuzi. Arebye ibi bintu, uko abantu baguye, uko abantu bataye Uwiteka, uko abantu bahindukira ibigirwamana, uko babyubararira, uko babyikubita imbere, uko babiramya, uko babishyira amaturo, Eliya arababara, Eliya ararakara. Hano murambabarira gukoresha iri jambo, navuga ko Eliya yabaye nk'ugiye kugambanira abantu ku Mana. Abwira Imana ati, wa Mana we rero, uri umunyembabazi cyane, kubona abantu baguhemukira bingana aka kageni, ugakomeza ukabagirira neza, kandi nuko ubuntu bw'Imana bumeze niko bungana niko buteye. Igirira abantu bose neza, ikagusha imvura mu mirima y'abantu beza n'abantu babi, n'izuba ikabigenza gutyo, iriha abantu beza n'abantu babi. Eliya rero aribwira ati, ntabwo abantu bazareka kugusuzugura igihe cyose bakora ibintu nk'ibyo bakora, nawe ugakomeza ukabagirira neza. Reka ntekereze ko Imana amubwira ati, none uragira ngo tugenze gute? Eliya arayibwira ati, uri umunyembabazi cyane, uranyemerera rero ndakubikira urufunguzo rw'imvura.
kuko wari ugumanye n'ubundi uzabagirira impuhwe. Niba kugarukira nanjye icyo gihe niho tuzongera kubaha imvura. Nuko rero Eliya amaze kubyumvikanaho n'Imana, nibwo agiye kwa Ahabu, niko twasomye, aramubwira ati rero ikime kizongera kumanuka kiva mu ijuru ari uko ngewe mbitegetse. Eliya ahita agenda, hacana amapfa, ikiza kiraba, abantu izuba riratarika, imigezi iruma, ubwatsi buruma, igihugu ukaba watwika kigashya, ibintu biba bibi cyane. Umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri, umwaka wa gatatu, abantu barakubitika, biratinda. Hanyuma Eliya ariko akomeza kuvugana n'Imana. Ku gice c'18 ku murongo wa mbere haranditse ngo, nuko hashize iminsi myinshi ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Eliya, ubwo wari umwaka wa gatatu, inzara iteye, riti genda wiyereka Ahabu, nanjye nzavubira isi imvura. Aya mage, aka kandare, aka kaga kangana burya kari mu gihugu, ariko Imana ibikurikiranira bugufi. Imana yaranarebaga. Ntekereze ko ni ikintu gikomeye cyane. Twese kuvaho covid itangiriye, amasengesho twafashe, amasengesho yasenzwe, yaba abantu basengera mu rugo iwabo, yaba aho basengera mbere insengero zitabugarwa, twese twarakuvuga ngo Mana hagarika covid, Mana hagarika covid, Mana hagarika covid. Ariko Eliya we siko byari bimeze. Hano Eliya yashakaga kubyaza umusaruro icyago cy'izuba cy'amapfa. We yaravuga ati ahubwo Mana kandagira accelerateur, nturekure kabisa, bakande cyane kugeza igihe bazaba bamaze kuzinukwa Bayali, bakazinukwa Shera, bakazinukwa ibigirwamana. Ahubwo ubu ngubu gira, we ntabwo yasenga ngo bihagarare, yarasenga ati ahubwo intego yawe igerweho, abantu bakugarukira. Niwo wari umugambi wa Eliya. Hano rero ariko abyumvikanyeho n'Imana, iravuga iti genda rero ujye kwiyereka umwami. Hanyuma ndumva igihe kigeze, abantu bamaze kumva, abantu bamaze gukubitika, abantu bamaze gusarara. Hanyuma tuzajya twabaha imvura. Nanone ikindi kintu gikomeye cyane, hano Eliya abonanye n'umwami, ndetse ntibaranumvikana hano. Umwami ntabwo aramenya neza icyateye ikibazo ari iki, kuko hari aho abwira Eliya akamubwira ati ndakubonye rero Eliya, ku gice cya 18 umurongo wa 17 n'uwa 18. Maze Ahabu abonye Eliya aramubwira ati mbega ni wowe n'umuruho wateye Isiraheli? Nawe aramusubiza ati erega sijye wateye Isiraheli umuruho, ahubwo ni wowe n'inzu ya so, kuko mwaretse amategeko y'Uwiteka mugakurikira Bayali. Hano rero hagiye kurikiraho gahunda yo gukemura impaka. Izi mpaka rero zigiye gukemuka. Eliya apropoza umuti, aravuga ati noneho rero ejo uranyemerera uhamagara Rwanda rwose, turagira ngo turebe dushyire ibintu mu mucyo, baze hano. Niba hagera ejo uzazana n'imfizi ebyiri, imwe izaba ari iy'abantu bawe, nibo benshi, nibo bazatamba, nanjye uzanzanira indi, nanjye nzatanga igitambo. Ejo tuzareba Imana izasubirisha umuriro, izaba ariyo Mana nyamana. Bayali nibishobora, abantu sawa bazayiyoboka, Uwiteka nawe naba ari ubikora sawa, abantu tuzamuyoboka. Iyi gahunda nabwo bukeye koko iratangira nkuko byari bimeze. Uko amakuru ya Bibiliya bitubwira, Eliya yahaye inda ya bukuru abahanuzi b'Abayali 400, batangira saa 3 bagira saa 9, bari mu mihango yo kwambaza Bayali no kumuhamagara, ariko ibintu biriyangira. Kandi ibi bikaba bitwereka ko la majorité n'est pas la vérité. Kuba abantu bafite ubwiganze ntabwo bivuga ko bafite ukuri byanga bikunda. Binaniranye
Eliya nawe umwanya uragera, byari bigeze saa 9 niko nanone Bibiliya itubwira, nawe atunganya ibyo yagomba gutunganya, abanza asana igicaniro, ni nko gutegura abantu bakihana. Hanyuma akora ikibwiriza gito cyane, ngira ngo turebe hano igice cy'18 umurongo wa 21, haranditse ngo nuko Eliya yegera abantu bose aravuga ati, muzageza he guhera mu ngabangabo? Niba muzi ko Uwiteka ari we Mana, nimumukurikire, kandi niba ari Bayali aba ari we mukurikira. Iki nicyo kibwiriza cya Eliya yabwiye abantu kuri uyu munsi. Mu Kirundi baravuga ngo muzageza ryari kuba abanyamujirya nino. Hano mu Giswahili bakavuga ngo mutasitasita mpaka lini, muzabura musimamo, muzaba ibirumira habiri kugeza ryari, nta hantu mufashe. Nanone ibi birangira Eliya akoze n'isengesho naryo rigufi, naryo ngira ngo turirebe, naryo riri mu gice cy'18 umurongo wa 36 kugeza ku murongo wa 37. Haranditse ngo, nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati, Uwiteka Mana ya Abrahamu na Isaka na Israheli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisiraheli, kandi ko ndi umugaragu wawe, nkaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe. Nyumvira Uwiteka, nyumvira kugira ngo abantu bamenye ko ari wowe Mana, kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo. Hano isengesho rya Eliya rikubiyemo ibintu bibiri bikomeye cyane. Aravuga ngo abantu bakwiye kumenya ko ari wowe Mana, kuko barakuretse. Ibi bintu bikwiye kubigisha ko ari wowe Mana nyamana, nta yindi Mana iriho, nta yindi Mana ifite ububasha, nta yindi Mana ifite ubushobozi, nta yindi Mana yo gutunga abantu, nta yindi Mana yo kugirira abantu neza keretse wowe. Abantu bakwiriye kubimenya bose, uhereye ku mwami Ahabu ukageza ku baturage, bakamenya ko ari wowe Mana. Icya kabiri bakwiriye kumenya ko nanjye ndi umukozi wawe, ko Imana igira abakozi. Muri iki gihe nanone ibintu bikwiriye gusobanuka neza, tugasenga Imana tugira ngo icyubahiro cy'Imana kigarurirwe. Niba hari abantu bataye Uwiteka, abantu bakaba batekereza Uwiteka uburyo butari bwo, abantu bakaba bibwira ibintu bitameze neza ku Mana, ni igihe cyo kugarukira Imana, ni igihe cyo kwegera Imana, ni igihe cyo gucishwa bugufi, abantu bose bakamenya ko Imana ari ikomeye yonyine. Icya kabiri nuko abakozi b'Imana nabo bakwiriye kwerekana ko koko ari abatoni ku Mana. Hano Eliya yakoranye n'Imana, ndetse mbere yari yavuze ati, keretse igihe nzabitegekera. Abakozi b'Imana rero bakwiye gukomeza kurambura ibiganza kugeza igihe Imana isubirije, kugeza igihe Imana itangiye igisubizo, kandi bikamenyekana ko koko ko abantu b'Imana basenze, ko abantu b'Imana bambaje Imana, ko abantu b'Imana babaye igisubizo ku gihugu gifite ingorane, gifite ibibazo. Nagira rero ngo mbere ko dusoza twongere dushimire iyi Mana. Ni Imana ibibizi ko akaga gahari, ibibizi ko amakuba ahari, ariko ni n'Imana ibikurikiranira bugufi, ndetse ikamenya ko igisubizo cyenda kugera, kandi mu bisubizo igasaba n'uruhare rw'abantu bayo. Hano mu bisubizo bije, umwami yemeye inama y'umuhanuzi, n'umuhanuzi nawe yemeye gusengera igihugu. Imana nishimwe cyane. Nyagasani Mana yacu, nanone turagushimiye. Turi mu minsi isa n'itugoye, turi mu minsi y'ikibazo, turi mu minsi y'indwara ikomeye yugarije isi yose, uhereye ku bami ukageza kuri rubanda, uhereye ku batware ukageza no ku batwarwa. Abantu bose bafite ikibazo, mbega byenze kumera nko mu gihe cya Eliya. Ariko dushimishijwe nuko uri Imana ikurikirana ibi bintu hafi, kandi hamwe n'ubuyobozi, hamwe n'abakozi bawe, igisubizo kizaboneka baganiriye
bashyize hamwe, barebeye hamwe, bigishije abantu bateranye, abantu basengewe, abantu bagarukiye Imana, kandi abantu bakurikije n'amabwiriza yose areba ubuyobozi. Mana yo kwizigirwa, rambura ukuboko kwawe kwineza, ntabwo wahora urakaye iteka ryose. Igihe kiragera ukagira imbabazi. Girira ubwoko bwawe imbabazi, girira ab'isi imbabazi, girira abatuye isi imbabazi, kandi turagushimiye kuri Imana iziyerekana, kandi igihe kiregereje. Ni mu izina ryiza rya Yesu Kristo umwami wacu tubisabye, amen.